Umusore. Uranyumva? Ibazira, umva. Guma aho ngaho. Turaguhana. Turaguhana, turaguhana. Turagukubita abasore. Turaguhana, umva sha. Abasore garaje ngo. Uraduhana, umva, uradukubita, uradukubita. Uragenda. Ko noneho umukobwa wanjye yagiye uyu munsi, ko narimo kumubonera. Papa, wiriwe. Wiriwe neza umukobwa, umeze ute se? Wari uri he? Ndimo nititomba, telefone yananiye, ibintu ndimo gushakamo. Nyoko yamamagaye arambwira ngo ashaka kujya kumusura akamenya, ariko noneho byananiye. Uhuye n'umuntu ukomeye. Okay. Ushaka kuvugana na mama? Nshaka kuvugana na nyoko rega. Okay. Nga dore akira amuvugisha. Okay, hano. Arongera abazatsi. Umeze ute mugore mwiza? N'ukuri kw'Imana umukobwa wawe wana ari hano turi kumwe, ariko ndabona nawe amaze kuba munini, amaze no gukura, dukeneye no kumushyingira nyamuneka. Yakoze uko mbona akuze, ubu ntikigiye kuzasazira mu rugo ra. Ngo vugisha nyoko. Allo mama. Urimo no kuntera inyota. Yego nyine nzaza kugusura muri ino minsi. Yego sawa, bye. Nyine papa, urumva uvuze ku bintu byo gushyingirwa banyibutsa. Nyine muri ino minsi hari umuhungu nyine dukundana. Mugira mute? Dukunda. Gukundana? Nyine hari umusheri wanjye. Akakuza hano nyine ukamubona. Nyine papa azaza ejo. Ihangane sinkwicisha itabi. Ntaribi papa. Ndabyihangana, isoko ubyaye mwana wanjye ntabwo wambyaye. Ngambwira. Nyine subizi ko ngukunda cyane. Yewe, uzi ukuntu nkwemera, ni we mukobwa, ni nawe mwana ngira. Mbwira umusore mama. Nyine utamanuka ngo tujye mu rugo iwawe. Afite amafaranga se? Mu rupangu papa. Okay, mbwira. Mwavanye ngo iki? Ejo nyine azaza hano umurebe. Azaja ejo. Ejo ko nzaba nagiye kureba nyoko ko mukumbuye. Saa 7. Saa 7. Tuzajyana mu gitondo se? Saa 7. Okay, nzaba nahageze. None se naza hano azaje kuvugana nanjye cyangwa ni Nyine wowe? azaza umurebe. Kugira ngo ambwire ko asa n'ingagi zavutse. Akafite ikimugenza. Gira unjyane kino kiriti kwa nyirapfubiri hariya haruguru, nicyo nari nabatiye. Okay, ubwo noneho nibaza nahita mbabona nzabavugisha, ariko nawe udafite amafaranga, dore ikote mwana ryarashaje, inkweto zarashaje, ku Mana y'isi n'ijuru, na nyoko ntakinyohereza n'igihumbi, ko nta kibazo. Sawa, jyana telefone yawe. Kankakundike nzakankwa ejo yaje. Sawa. Ariko noneho uriya mukobwa data we, Mana yabisubirije igihe, ni ukuri kw'Imana niyo yanze no kuzima. Ngo Mana ikeka imunkuriye hano isi izi nkuru se kagiye, noneho ndamenya mpamagara nyina gute ngo muhe izi nkurura? Ibi nabyo birananiye, ibinyabazungu we. God have mercy. Yo waji waviye bana, ngo mbona murimo mungendesha si wo mugeni mugiye kumunsabira he mwa bintu? Nyumvira jama, wallahi utambwiye ko ugiye gushaka umukobwa udafite nyashi leta nkubyarura. Njyewe cy'umuringa abana mbwira bose bashaka ibyana bizima, ahubwo mbwira icyana cyawe kimeze gite, gifite nyashi cyangwa ntazo Ntabwo gifite? wihishe. Leta nisubiraho wara. Ukoresha ibyatsi. Yawe data we, nyumvira viye wallahi. Ese wagiye umubwira gafe? Ahubwo wowe reka nkurabure. None se man, kuki mu kare hose igihe twacomoke, kuki mutari mwambwiye ko tugiye gushitura indege mwagiye? Ntabwo wari ubizi se? Imfa Iki ndakaze. gipeti cyanjye ngiye cyarashira, kirambwira ati: "Viwe cy'umuriro, njyewe mfite icyana cyatanje, ndashaka kugitama kandi mbanze nkurabuye wanjye." Yo waviye, reka mbanze nanakurabura wanjye. Icyo cyana nsanga kirutanye ku mu bwiza. Inyo zigeze hano ngaho, inyo zigeze hano imbere. Mbese ubu iki gipeti kiradushaka n'umushuti man? Arusha na meri inyo Man, wanjye. ndakuruta. Kugira ngo ambwire ko asa n'ingagi Njyewe ushiturana zavutse. indege, njyewe nta ndege mfite. Ibaze. Aze kumunsomoje gushakamo hari yo wavuye twumvikane. Umva petit, man, Twumvikane. Man, kandi wowe Nzi ko wasaza nzasaza narakubwiye. wakoze ubukwe, amafaranga bazagukwa nkayajyaho tuje gukwa. Ubundi nakandi nawe narabikubwiwe n'iki gipeti cyawe. Hano harimo igipangu kizima. Yawe data we, kimeze nk'ikihera. Ahantu tugiye kwinjira mu miyenzi harimo igipangu kizima. Man, kandi mwese njye ndibuze kubaraburiza kibarenga. Nagiye, nimutaza mu rurenda yiga abandi do. Nagiye. Ko tugiye gushya muga. Narakurabuye iki gipeti man, twirereye man. Ngo rero ugira igiko kingana uko nguko, kirinde kiringanira, nurangiza umonzi igihembo cya muganira ukinkizaho akwinda ibyana na byaniga wacyana uri ushaka umuntu ukora ikiyede, ushaka umuntu ukora ikiyede wowe? Nisubirireyo se, nisubirireyo. Ushaka umuntu ukora ikiyede koko? Bwira nyine nisubirire. Ngaho genda. Mutayirya mutazinywa mwenyine sha. Go, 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 shorty. It's your Oji. Yo, bite mwana wanjye? Ni mu minarira. Yo wasaviye. Yo, umeze ute mwana wanjye? Ni fresh. Ikibazo. Naribi. Reba igisaza wallahi. Igisaza ni Ngo ni inde? neza se pa? Komera, komera. Ah, ndebera. Cyangwa ujye mugira umuco, magurutsa. Magurutsa. Ni neza ariko. Magurutsa mwana wanjye. Yego yego yego. Dore nguyu niwe data. Man, iyi Babiloni Mani ngandebera iki gipeti wallahi kituzane muri izi babisi. Ntabwo yaba n'ingagi. Nakurabuye. None se wallahi icyana cyawe kiri he? Icyana cyawe kiri he? Twaje gushitira intore y'igihe ngo tukomereze. Icyana kinyoni. Oya. Baby wawe demo nyine tubona. Ntabwo kigufi. Ikinyarwanda se. Icyana nyine tuvuye nyine, urumva icyana, urumva muri sirenge nuko tukita. Ubwo ni umukobwa wawe? Ni umukobwa. Eh, umukobwa wanjye. Iyo ndege. Ahubwo nari namutumye akabiriti hariya ruguru. Ahubwo reka muhamagare. Yirabure yirabure, dore Muhamagare. Witwa nde? Ndavuga ndamushaka. Ni cy'umuringa. Umuntu wese w'injiji utazi ibintu. Kimuri mwana wanjye, ndeberamo Divine hano. Divine. Eh, ntabwo nyireba ariko. Ndetse ntawe uhari. Namutumye akabiri haruguru, numvaga n'itabi risiranye. Mbese man, petit frère, uwo Divine avuze se ni umugore we n'icya niyo ndege tuze gushitura? Wallahi, grand frère, sinayo nta nubwo urabona. Ese ubwo uje gushitura indege bita Divine? Nicyo cyana cyane. Ngwino urebe hano ibintu nabonye. Nabonye nyashi ntuzibona zihata. Wari abantu bagushaka. Urahita ujya hasi. Uwawe nta naho uhuriye n'uwawe. Wowe nta nubwo njye yankura muri mood mba. Ngo ni chéri waje. Wa ndindi. Ngo yitwa Wandindi, ngo bakoze nabuze n'itabi, itabi ryanzimanye. Iki kibiriti iri kuwakizanye nawe none ubanguka. Yaraje ngageze hararuguru. Ubwo umusaza nawe ubanza yikomagura sha. Bana banjye, igihe tugejeje ko azanye akabiriti hano haruguru, muzi noneho mbe mbahaye agatebe hano mube mwicaye murihangana, ariko ntabwo hasa nabi kandi bashyitsi beza. Ariko noneho izi ngendo ni izahe? Bayita baba, izi ngizi nizo zatanze, wallahi frère. Mwicare aho ngaho rwose, icara hano, hariya, icara aho ngaho. Oya, icara hariya. Siviye wacu. Icara hano ngaho, ni hano niho heza, icara aho ngaho. Nuko nibi mwahisemo. Yicare. Wavuye wabonye se? Tinyuke banyicaze ku Ese wallahi man, reba ni njye ni cyangwa naje mpagaze Yicare kuri fondasiyo. Hasi. Mwavuze ngo kirako. Mbaviye. Akofa. Don't touch me, man. Uvuze? Don't touch me, man, my brother. Ese vie wambabarira? Urashaka iki? Mumbabara nyine wenda. Don't touch me, man, my girlfriend. Vie ntabwo ibyo mbizi. None natinze, reka atajya kumureba hano wasanga wenda arimo kuza. Utinyuke udukubite kuri zino nyuma. Kandi yewe ko ashobora kuba ageze hano hafi. Umwana w'umusindi cy'umuniga nkicara kuri fondasiyo ngiye gusaba. Kimurigendo warapfushije. Ugeze gutya mu gahanda kuzana umuyede ngo ni umugore. None wowe uze kureba aho ku gasima twicaye cyaje. Uyu ngo ni Wandindi azanye imbeshi ngo ni abagore. Rebera wallahi. Wavuye izi cyana cyanjye nyacyo. Ntabwo icyo cyana nakibara niciye kuri fondasiyo. Ako fondasiyo Ariko umuntu wasize impange iwanjye nkaza kukicara. None se ubu ngubu se ubureba ubushite? Uhuye n'umuntu ukomeye. Rero ko nje kwizengurutsa mu madivi nigira gutya no kwizengurutsa kuri sima. Ibaze njye ntaya madivi wanjye muje kunyicaza ku gitaka kare. Bana banje, Divine mwihangane yari yatinze, ariko ni namuzanye mo hano bari ari abahungu. Yandegesha yandegera irimo. Nyine ni chéri wanjye. Chéri wawe? Ngaha noneho njye uzongera byita umwanda se. Uyu ngo niwe chéri wawe? Ni chéri wanjye. Vie, banza upusike icyo gikoyi, wallahi uroza kugikomaho nyuma wireka kunyicisha. Natwe twapfushije mayiji. Nanjye nkutema ibikoyi. None se ubwo ari batatu, uyu ni Nanibagiwe gusoza. Uyu we yitwa nde? Uyu yitwa Wandindi, ni chéri wanjye. Banza umpe ikibiriti cyanjye ariko. Bakigumana. Ngo witwa? Yitwa Wandindi, ni chéri wanjye. Wandindi. Dore uyu ni uwanjye rega, dore uyu nguyu ni uwanjye. Uri umunyarwanda? Cyane. Yego, ni Ahagana he? Hariya za Huye. I Huye ntabwo mazi. Kutambwira amazina yawe nubwo mbazi amazina. Dore uyu nguyu ni gafure nyine, bamwita Mugande tu. Ah, musajya, Yanyiviye bamwita Cyumuringa. Nyine muhaguruke bansuhuze. Naniso. Njye nta nubwo nanagusuza iki gisaza cyagaso wallahi. Viye, shyiramo stick sha. Man, we shyiramo akanya wallahi, banze niguremo icyaha fasha kari yawe. Gusa wiza kwikwega gutyo karafurere, icyana ngo ari icyanjye n'icyawe. Utanzanaho n'amagambo se shumi. Twumvikane. Akira rata. Musuhuze ndeba. Fata mani utanera hasi. Suhuze ndeba. Cyangwa kira rata banzo mushambanze numve sha rorororororo. Ko se rekera se. Kwirara. Rekera. Semani mani ni ukumura ku cyana se. Suhuza rata n'uyu nguyu chéri. Se ko muba mufite amahane? Si ufite umugore wawe? Ni uburyohe. Nabakuvuye muri Pasu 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 pasu. Ah, vugisha naho wewe bagoreta mubera wa Timoteyo mubera ba Marita zari ngo Uzahura n'isusa rero izakubabaza. Afasha kutirya neza kuruta susa. Sibine nabikubwiye kandi nanabikubwiye. Umva imbavu. Mubyeyi neza. Umva imbavu. Ndagushimira abyeyi neza. Agira Imana. Twagiye ibintu by'inkono muradukungaye. Oya. Tubwiye gatoya. Bana banjye muri mutuye. None umukobwa wanjye hano ngo ni umuvandimwe ngo uriya ni se. Mwese se wabyumvise? Chéri wanjye nyine yakubwiye, urumva. Hano umuryango ni uwahe? Nguyu nguyu nyine baravukana, uyu ni papa. Uyu ni papa, uriya niwe waje kumusaba.